baramfasha mbasha kwicara baramfasha no kuvuga byaje nyuma baramfasha bibasha kugenda neza mbona nicaye namaze twamaze imyaka 13 twivuza General Bender urabizi ko yakoze kuruna na Caspi mushuti wanje se muhungu uyu munsi yatandukanye General Bender na Sheriwe yaragiye kubona mbona muri comment twarakubwiye ariko batandukanye se koko uyu ntamara gukandagiye oya ntabwo ari icyo bivuze umwana oya kubera ubuzima ntabwo nigeze mbona uwo mwanya wo kujya mu byo gutereta gukunda nari mfite ibindi byinshi mporana imishinga myinshi mba ngomba gukora rero nemera ko urukundo ruzima ari urukundo rufite purpose Gamukunzi wanjye unyitaho utekereza uwansize uko wansize mwicumbi uwasize ufuze kugiye kunegurira ukusaba mu munesero mwinshi icyo gihe nza gucokoza kuri Facebook mbona umuntu witiriraga Element icyo gihe Element yari arimo gusohora amahiti ariko asohoye za hands up za asohora umurego wa Kenisoro asohorera ba Juno nkagatu karabaye njye gukora indirimbo noneho ndamwandukira Element mwigwiriyeho icyo gihe arambwira ati uyu muhungu supporting. Yego. Arasha arifuza gushyira impano yawe naje ngashyira hiyanje. Yewe. So yele Philip tara gusupportinze. Fita nganda yatanze wakoze Imana igumugisha. Imana igumugisha nawe nariyo tusanje. Oh, murakoze cyane. Hanyuma Imana igumugisha. Nanje ngasigaze aho dukeye. Supportinge gutya. Nabandi bakomeze gusupporting gukora iririmbo zawe mu buryo bwiza. Narabibonye abantu bakora uko bashoboye bafasha uwa musore kuva kera naramubonaga kuri televiziyo afasha benshi nawe mumufasha The Choice Live. Nabashuje mwese mukurikiye The Choice Live nizere komeze fresh cyane na nje nitwa Phil Peter. I'm happy to be back man. Kuganira namwe mpora mpari buri munsi buri gihe uko nkoze ikiganiro mba numva ari amahirwe ngiriwe yo kuganira namwe bakunzi ba The Choice Live bakunzi ba entertainment yo mu Rwanda. Ya bakunzi b'ibiganiro ndabashimira cyane. By'umwihariko ejo bundi twujuje aba subscribers 100,000 nyuma yuko dutangiye icano nshyashya murabizi ibyago twagize icano yacu ya mbere bene ngango barayitwaye ariko kubera urukundo tubakunda turavuga tuti nka team ya The Choice Live na Isibo TV muri rusange dutangira indi nakiriye rero abagabo babiri mubona hano barimo King of the mic MC scenario ariko nario urabizi ko ndi umwe mu bafana wibitseho really yes nagaruka mbere wimbwiye ya cyenda gufana kabisa ndanagukunda I don't think ko ari ukugufana gusa yera gukunda kandi ngiye nkunda kubwira abantu mbere yuko bagenda cyangwa nange ko zayenda so uzamenye ko Phil Peter umwe mu bafana ufite kabisa akurabizi nanjye ndagukunda ufite potential nyinshi cyane that I wish ko showbiz n'abandi bantu bagakwiye gufungura amaso bakabona what you have ariko ntibabe nabo gusa ubwo nawe nyine ukanafungura amaso ukabona icyo ufite niba utarakibona in case you did niba waramaze kukibona nawe Imana ishimwe tubwire uwo mugabo muri kumwe amina cyane mbere na mbere ndagira ngo dushimire mwebwe mwemeye kumuha ikiganiro cyane cyane we Phil Peter kutaramuciye amazi you know sometimes abantu benshi baca abantu amazi ntabwo namuca amazi kwemera kavuga uti reka nze numva ikimurimo cy'Imana yamwubatsemo so ndashimira Imana ku buzima bwe yari harahumeka uyu mugabo twarahuye duhuzwa
twahujwe twahuye muri filime twa turi gukina filime yitwa Ganza yeah turahuza muri Ganza filime dushaka gukina content y'umuntu ufite ubana ubumuga ubwari bwo bwose so tubona uyu gutya mu kagari tumubonye ah turavuga rika tumukinishe abantu bazi Ganza filime ugene muyirebe muraza kumubona n'umusore muto ufite ukundo ukunda abantu so dukore tumukoresha content you ijanye niyo n'umuntu ufite ubumuga abana na brother wiwe wo brother akamutaka ajya mu bagore uyagasigara mu rugo ariko nubwo ari mu kagare ke akoza ibyombo agahanagura ibyombo agakorupa inzu kandi ari mu kagare none isaha yo kwitekera abura umunyu ujya kumuzanira ibyo kurya arababara cyane ariko musaze bra mukuru waje asanga mukuru we disi nawe yabonye inkumi yo gutereta bari babanye mu munza amubwira ngo uzashaka uzashake mukuru atabishaka ariko amatabyara iki harya amavuta amatabyara amavuta amatabyara amavuta mukuru yagarutse muri iyo filime afite umugore aho kugira ngo rero kimubwire kiti kuko wagiye mu busambanyi cyahise kimubwira ngo naho naho sha mu buryo ubwira ngo ndirinde mukuru we yabwiraga uyu nguye ati cyabwiraga mukuru wacu iki cyabwiraga mukuru eh ngo naho naho sha ngufatire ukagize ngo ureba ngo cyo ndasa hano muzi gusa ntabishaka ubu none ufite umugore ngo giye kugira urugo wo ngo wababwira se ukiniyo character yo kuba ari mukuru we ninde ni arya ninde ni Shalom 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 wahoze ari umubyinnyi ari umudanza yajyaga akunda no kwitanya ari Pastor Shalom ari umudanza kabisa akina na comedy nawe he's talented thank God ko nawe yinjiye muri movie naramubonye njya mubona mu short movies muri kumwe mu tuntuza dutoya bashyira kuri social media Shalom ni umukinnyi ukomeye Peter we yarazi no kwactinga na mbere yactinze mu ndirimbo yanjye yitwa Agafoto nubushyuhe ndabyibuka yactinze mu ndirimbo yanjye yitwa Agafoto ndibuka ko kantu ko ari Faizo wagacurutinze byanagoranye aravuga tugenda gakora yarazi one take pa uzi kuntu kizi gukina azi gukina kabisa Shalom tumuhaye shara utawari gukina na muri iyo filime yitwa Ganza Ganza no kuri YouTube yitwa Ganza Films barayizi ufite subscribers 500 ubu ngubu cyano filime ziriho zirajya mu 200 ni YouTube irimbwa cyane aba subscribers 500 yes wow that's so huge bakwita ndese mukuru wanje nitwa Steven Kabarisa Steven Kabarisa ay konje ndi na mbere ndi gukunda ukuntu wisekere mukanya amanesha close tum close niko bavuze mukanya buriya Steven yararize ndamukaruma kube impamvu namukarumye urayizi namukarumye cyane biri seri nuko nanjye ngira amaranga mutima iyo njya kumureka akarira nanjye nari kurira ehe rero navuze nti reka mufatire hafa amukarumye Steven yarira uzahanava Mubugesera ku kibuga. Oh yeah. Harya muri iri akaritse bayita gute? Mukarumuna niho mba naturutse. Oh ya mukarumuna niho hano hafi kwa ba Clement na Norris. Ariko murugo ni mu Mutara muri Gatsibo aho mba naje kubasura. Ah. Ako Steve mukarumuna wageze tuko abantu bo mu Mutara ngo iyo baje ngo ngo kubera kuba ngo kabarore karangazi ngo baza bajya Kanombe ka Kanombe kabesa kimirongo kaciru kimihurura kibagabaga kubera karangweza kinago kiza mabenche bari kabeza bari Kanombe reta ke kubera kabarore kubera reka n'abayobozi bose nuko nikaguta nikagame fire bita bijanira Scott ya pavire yavuze yeah Steven twishimiye kwakira kuri The Choice murakoze cyane The Choice live tukunda gufasha abantu bose ariko iyo tubonye umuntu uri vulnerable by'umwe ariko tumumwanya ntabwo ari ibintu byakakanya abantu ngira ngo barabiza amateka yacu na The Choice n'abantu bashobora kuba bafite ubumuka cyangwa bafite ibindi bibazo runaka ntitwigeze duhinduka niko duhora niwicara hano wumva uri mu rugo rwose icyo tudatanga n'icyo tudafite harakoze cyane Imana ibahe umugisha ikomeze ibahe ibahe uwo mutima iragaragara bwa mbere baguha igitekerezo cyo gukina muri filime ya Ganza
urabyibuka uwo munsi uko byagenze bwa mbere nyine nari mfite iyo mpano yo gukina niyumva mu kubera ko kera niga nandikaga kure ku bundi busanzwe ndi umuhanzi w'indirimbo aba ndi umwanditsi wazo rero kubera uko kwandika indirimbo abandi bana ku ishuri yo habaga uturori ninjye bazaga kureba headmaster ninjye yahitaga zo kureba mbere na mbere ati reka njye kureba Steven adufashe hano hazaza abashyitsi kandi badusabye kuririmba topic runaka kanjye kureba Steven akaza nkandika indirimbo wenda haba hazaba n'amakinamico bitewe na topic bashaka abana bakina amakinamico bakaza kundeba wenda hari abanditseho udukinamico nkabaha ibitekerezo abanditseho imivugo nkababwira ati ikesha mvugo ku kinyarwanda wakoresha iki bwigaga he ubwo nigaga ahantu bita Nyakayaga GS Nyakayaga mu Mutara muri Rugarama muri Gatsibo ahantu bita GS Nyakayaga Gakaraga Nyakayaga. Bize Nyakayaga, Nyakayaga, Nyarwaya, birajyanirana. Wallahi. Ubwo byari ngombwa kugashyiramo. Ubwo byari ngombwa kugatamikamo koko. Inyabinoni se naho ni mu Mutara. Ngenzi Kibondo. Aho bita Kibondo ntago hazi ni Mutara Kibondo ni Mutara keretse muri za epfo ngiyo za Rwemasha ni Kibondo ni mu Mutara abantu bazi ko amata yo mu Mutara ryo habandike muri comment batubwira bazi Kibondo Kibondo ni mu Mutara wambaye isaha nziza nawe you had to make sure ko tuyibonye wagomba kugerageza tukago nani Isa umeze nka ya misatsi y'abakobwa dore n'inzara iyo bazikoresheje baguma bakora muka cisha bakaboko turebe nariyo n'ujye ubona abakobwa ukora babigiye nabonye byamukozeho umwana w'umuhungu kujyana n'umuhungu mugenzi we ubu yatandukanye na Gafred muri comment Benda General Benda urabizi ko yakoze kuruna na Kaspi mushuti wanjye se muhungu uyu munsi yatandukanye General Bera na Sheriff rero ngiye kubona mbona muri comment twarakubwiye ariko kujyana se muhungu ararikoze se muhungu batandukanye se koko ngo se muhungu ngo yatwaye Benda amutwaye Shakira yabonye atabyemera General comment kuri Benda reka ziriho ariko abantu bari imbere cyane bahari oya ariko biriya abantu bashobora gukorana si ngombwa ko baba bahuje imibereho by the way reka tunabibabwiye se mungu n'umwana mwiza cyane njyewe no kuri kumwana Eric nta kibazo nyangirana nawe nanjye nuko that guy yimenyera ibye enjoyment ye ibye kuko yari afite ikibazo gikomeye kuri sosiyete ntekereza ko uriya mutipe yakaye baramufunze wenda ariko nta kibazo yari ateza kuri sosiyete ariko uziko amategeko y'u Rwanda afite ikintu abivuga hose Really? Nta nubwo dutinya no kubihisha ubutinganyi amategeko y'u Rwanda afite icyo abivugaho aho mbihera koko Eric se mu bashobora kwifata akita ngo it's a girl Eric akabyivugira ubwe nta muri aho mbihera njyewe nuko twakiriye umuvugizi wungirije wa guverinoma bwana Aremukurarinda mu kiganiro The Choice Life urabizi ko ari umunyamategeko ukomeye cyane yigezeho no kubaho mbere umuvugizi w'ubushinjacyaha niba ari turamubaza tuti ariko amategeko y'u Rwanda avuga icyo ku butinganyi sinzi uwo twari kumwe niba ari njye niba ari iki turavuga tuti kugeza ubu ntacyo yavuga kumwe umunyamakuru abaza mugenzi we agahita asubiza Aremukuru Arinda ati reka ati ntabwo mubizi ko mu Rwanda bibujijwe ivangura iryo ari ryo ryose ryaba ari rishingiye ku gitsina irishingiye kuvuka kuko iryo ari ryo ryose rirabujijwe umuntu wese uvangura mugenzi we mu Rwanda bivuze ko bitemewe kuvangura ati iryaba ry'akarere ryaba iry'igitsi ryaba birabujijwe kuvangura
ariko nibyo nibyo nano se ni gute umuntu niba ariko je pitari cyo nemera nemera ko hari umuntu ushobora kuvuka akagenda nk'abakobwa hari n'umukobwa ushobora kuvuka akamera ka boy n'uso cyaba kuko abakobwa bita ba ka boy kandi ukumva umugore arabwo rigeze kubona umupolitician hano kuri YouTube ati ndavutse ndaka akura niba ari RDP ati kigakuriye yari kuvuga uwo yariwe kera bari bamusuye YouTube channel niba ari Gerard Mbabazi simbizi aravuga ati njyewe nakuze ndumuhungu mbyiyumvamo ari nambara nk'abatipe banyita kaka boy mu rugo atari kuba mfite umwana mfite umugore mfite umwana mfite abana batatu mfite urugo mfite business ndumugore atari ko icyo nashatse kuvuga cyari kirere ariko ubikomojeho uranyibutsa nabonye abantu bande nabonye bamagana ngo ibyereke se muhungu yakoreye muri stade bavuga ngo gasogi ni gute izana ngo umuntu umutinganye ngo kwamamaza ngo ikipe ya gasogi ngo ni gute kensi we ubwa kuguribuka saga yigize kuba bwa mbere niyo wavuze ati baravumwe nibavumwe ati shati ya motion ndayitwika aha cyagiye cya motion urakoze none ageze kuri ejo muri kuri stade afite ikipe yashaka muri stade ngo bigende neza ubijyanye na gutya abakoresheje semungu ngira ngo semungu baramansuki mu gitondo abyuka muri waramutse ya program yawe that is part of marketing the guy has no problem if he's good at marketing let him be let people to be abanyarwanda ngo ntabwo bishoboka kuki uyu yakoze ibikabyemera kubera ko ari mu nyungu za wawe ndi waramurenganyije inyungu ze bise abanyarwanda bavuze ko bidashoboka nibande nawe urimo bidashoboka ibyo ibyo kenisi na semuhungu bakoze nawe urimo semuhungu bamwishyuye amafaranga ye akora akazi kashinzeho kugenda teninga arashakinga niba umukire yarabibonye kandi abona afite kampani zamuteye inkunga kuri iyo mace abanyarwanda bavuze ko bidashoboka kuvuza uti abanyarwanda baravuze ngo ibintu bishoboka nawe urimo abanyarwanda nyine uko batekereza siko nanjye natekereza miswa mu Nyamerika miswa ubu umuntu yajya kwiba nkavuga ngo mumureke yibye abanyarwanda twese turashonje njyewe ndahaze mundi njyewe ntihagiye ariko pita umishoboka nibavuga ngo imbwa yiganye ngo inka kunnya mu rubuga irabizira warayibonye ari umugabo nemera cyane niwe wigeze kuvuga ati abanyarwanda dufite ibibazo byinshi sinabona umwanya wo kujya kuvuga ibibera mu byumba byabo ati tubanze dukemure ibiri imbere reka nanjye twivugire ibigaragara ibibera mu byumba by'abantu n'ibindi mu gihe itegeko ritarahaze rirwanya abatinganye cyangwa rihakanye ubutinganye mu gihugu dutegereze si byo se nta mpamvu yo kuvangura umuntu mu bakiri ko bameze ntekereza ko na Yesu atigeze agira avangura abantu ariko bibiri hananditswe ngo nibavumwe nibivumwe yes muri bibiri biransigiye nk'umurokore ndabihagararaho I don't believe in them byanditse he muri bibiri niba ari bishaka byanditse mu itangiriro abandi mu gutegeka kwa kangahera igikintu nzi cyo numvishe mu nkuru zo muri bibiri ntanasomye nuko ari cyo cyarimbuye Sodoma na Gomora yego urabize kuko ngo ye sinzi kuni nkuru ivuga neza njye nange nkuru ngo niba ngo barababajije ngo babakorere iki ngo babwiye ngo ni muduha abo basore beza ngo tubarongore ari abasore bagenzi babo bavuga njye sa makore numvishe ngo mu misozi ngo bajya Sodoma na Gomora bamarayika bari bamanutse mu ijuru Gomora nabo bafashe ku ngufu ngo barababajije ngo ni iki twabakoresha ngo arabwira ati abo bamarayika b'ibizunge b'imahandisi abo b'amaboga bati muyaduhe tubice nabo baha mu barongore ariko abo bagabo mu bareke bagende reka nongere wawe numvishe ngo Imana ngo niba yarohereje abamarayika ngo bajye guhagarika aho muri Sodoma abamarayika bageze ngabona ibyana biri hariya ahantu ntabwo tuhava abamarayika bahita bigana suza abamarayika barindwi biruka ngo mu ijuru
Shango sinzi umukobwa wiwaje ngo yongereho ngo hari n'abagore beza ngo twandikiwe mu ijuru ngo bibishongore ngo babone abayobotsi idini ngo abantu barabo bati niba n'abagore bari reka dukorere ijuru ariko ndakubwiza nanjye mu ijuru niba hari abagore mana ndakwingize ushakira icyana cyane giparike ku ruhande ndacyari mu gakiza hano ku isi ariko niza mwijuru nago umuntu nabagabo gusahuriya nabagashwanga ugomba kukazamura baratubwira ngo ibyahambiriye mwisi no mwishura bihambiriye ubwo rero icyo mpambiriye bano ndategetse ngo mwijuru nzasange amugore mwiza pe ukuri ku mana na agashwanga ni baragashwanga bari abakobwa benshi beza uzagakurura ba Angel Gabriel baye bari hariya nibwira ba Angel Gabriel ba Gabriel eh marayika Gabriel bafashe ko bari abaye bari ku ruhande nari ngeze ngo niwe wishakira nari ngeze ngo ducumije domana ko marayika Gabriel abafite amababa ntago byavamo bashaka umwana muzima umeze nka Jory cyangwa Kate bashabe abari hariya nize mbwiye nka bifira ta Phil Peter mvuge ne amen ni positive ibintu byo gukurura agashwanga na urimo wagakurura agashanga kare na bihariye abandi uyu ntamara gukandagi oya ntabwo ari icyo bivuze ufite umwana oya kubera ubuzima ntago nigeze mbona uwo mwanya wo kujya mu byo gutereta gukunda nari mfite ibindi byinshi mporana imishinga myinshi mba ngomba gukora rero nemera ko urukundo ruzima ari urukundo rufite purpose se ninjya gukunda umuntu ndamukunda bigende bite ndamukunda mfite ubushobozi buzamu nyine ku buryo ari urukundo rufite gahunda se urukundo ubundi ni iki yantekereza ko gukunda umuntu ari uko nsobanura urukundo urukundo ni ukugira amarangamutima umuntu mwifuriza icyiza none ndajya kukubwira ndagukunda ntarabona na future yanjye ejo hazaza ntaramenya icyo ngomba gukora ubwo rukundo papa si yarwo yaba ariko ni ukumwifuriza icyiza ntabwo ari ukukimukorera ni ukumwifuriza icyiza nubwo utaramenya future yawe se ntiwakwifuriza umuntu ibyiza oya ndabimwifuriza ariko ibyo kuvuga ngo urajya mu rukundo ngo dukundane sheri numva atariyo time yanjye kuko ndashaka kuzakunda rimwe nkakunda umuntu umwe nkakunda urukundo rufite gahunda ku buryo duhita tunabana haleluya ibyo bintu ya ubuzima bwanjye ni ubu ngubu nyine ntago kuko ni gutya wavutse kuko ahubwo mvuka byari bikaze cyane kuko navutse abaganga babwiye mama ko ntabibasha kuvuka ndi muzima noneho barasenga bategereje nyine ko mama ari buravayo kuko ni njyewe muntu umwana wenyine mama yabyariye kwa muganga urumva nagiye kugera kuri iyo step yo kujyayo byakaze urabizi ko kera batagiye abandi babyariraga mu rugo abaganga baragenda baragerageza uko bashoboye ndavuka mvuka mfite intege nke banshyira muri kuveze bya byuma byongerera abantu kugira kubw'amahirwe nza kubaho ariko nabwo mbaho mfite intege nkeya cyane baje kuvumbura ko mfite ubumuga rero mfite imyaka ibiri babona abandi bana barabyuka babona simbyuka abandi bana ijosi ribarifata babona ntirifata ubwo batangira kumvuza guhera mfite imyaka ibiri kugeza mfite imyaka 13 nibwo nahagaritse kwivuza umva ubwo buzima bwari danje noneho banjyane gahini icyo gihe baramfasha bapendo ku bitaro byo kwa Musenyeri baramfasha izosi rirafata
baramfasha niga kwicara baramfasha niga nabayo physiotherapy ikomeye baramfasha izo sirafata niga gukambagamba niga gatagara niga igikondo baze ukivuga ko kantu buranyimukije pita hari ikibazo kiri kuba ku babyeyi bari kubyara abana abana bamara gukura ugasanga umwana agenda gutya uzabireba abana benshi ababyeyi bari kubireka aho hariho genu hariho genuvaram na genuvaragam hari kuba amaguru ari ayegeranya amavi hari no kubatandukanye cyane atandukanye cyane maze abantu benshi bari kubireka bari kubireka abantu n'ukuri kimana ndi kubona abana benshi cyane bari mu mashuri bari kwiga ugasanga umwana amaguru ameze n'inkweto babaha ubundi abahereza inkweto zibaringaniza imbere bagashyiramo ibintu umuhungu agegeze kubigira ngira icyo nivuga icyo kintu nabonye n'abana benshi gari ni bameze gutya ababyeyi babihagurukire abana barakira n'ukuri barakira baragenda bakababaga bimara nk'umwaka umunyuma y'umwaka umwana na valga mu birakosora aba ari mu birakira umwana akiri hari n'udukweto bamwambika iyo birenge bikitambitse yambaye kujya mu ndabimenya afite imyaka 3 iyo yambaye kubera ko iyo yambaye udupantaro tugufi ntiwabimenya ariko mbona hano ibigufuka umuganga umwe abona posti ati umwana wawe iyo ni indwara ndamutwara hano gatagara bamuhereza inkweto bamereza n'icyari n'ikintu baha umwana akacyambara hano gifite imishumi umwana akajya byambara nijoro ku manywa akajya ku ishuri na za nkweto yabyambaye amezi 6 yabaye yaragiye ameze neza ariko ntiwabimenya iyo umwana ari kugenda kandi maze kwibona ku bakobwa benshi Filipita bisaba ababyeyi babyo byavinge neza hari n'abavuga ngo ni imiterere hari ababyeyi bibesha ngo ateye neza ngo biriya ngo ni ubwiza bw'umukobwa ngo ni amatayi biriya bintu birakosoka dukomereje hano yingeze nyine baramfasha mbasha kwicara baramfasha no kuvuga byaje nyuma baramfasha bibasha kugenda neza mbona nicaye twamaze imyaka 13 twivuza ari mama mbaho na famiye bagenda basimburana ariko cyane cyane ukaba mama hari imyaka igera muri 6 twabanye igahini umufiririzo kugira ngo bemeze ko ari gutya meze bizahora nta kundi bitazahinduka tumara iyo myaka yose urumva byatumye ntangira amashuri nkerewe ntangiye ishuri mfite imyaka 13 P1 kubera ko icyo gihe cyose nakimaze nivuza 13 muri P1 wayize primary nayize aho ngaho igahini niho natangiriye umwaka ugiye kurangira kuri heshuri hari ishuri rya primary ry'abagarugura shining pita yarahabaye ni uvuka hariya ikigo cya secondary gihari cya gahini imbere yaho hari primary imbere yaho hari shining aruguru ya shining hari indi primary ya gahini niyo nizeho ya milking ya diocese iyo iri haruguru ya church niho nije mu wa mbere mama abona ko bitazashoboka urumva tuvuka turi abana benshi mu rugo akabona tunze urugo wenyine nta papa ngira papa yapfuye nkifite imyaka hafi 7 mama akaba yishwe n'iki yararwaye yitaba imana na pore kabisa mbisanzwe mama abona ubwo buzima burakaze aravuga ati baganga rero nimba mubona Steven mutamufasha ngo ahaguruke mureke dutaha ndataha njya mu rugo icyo gihe mara umwaka ntiga kuko hari habayemo ikibazo cyo kuvuga aho nyakayaga kugera yuvuye mu rugo ni mu wundi murenge ni mu murenge wa Gitoki njye mba mu wa Rugarama icyo kigo kiri hafi kugerayo byari cya 5 kugerayo kuri moto kugenda gusa urumva muri za 2014 gutyo ugurumva kuva mu rugo kugerayo ni cya 5 ugera ku ishuri no kugaruka ubwo twavuga ko ari nka 3 umva ukuntu abantu ari hare mama arambwira ati aho hantu uzahiga ute ukomeza amashuri ndamubwira ati nkunda kwiga icyo gihe mbwira abana twari duturanye bigagaho bakazajya bamfasha bakansunikira tukagenda n'igare aho hantu hangana gutyo tuhagenda iringiri ariko hari n'ayandi amagare leta nongere nyishimire irayatanga buri mwaka buri gihe batanga amagare bakansunikira ni leta
ni leta tunayishimire cyane. Shimire leta y'u Rwanda pe. Bakazajya mansunikira, ubwo urumva kwiga gutyo byari danje. Igihe kimwe nkagwa, nkamara nk'ukwe zintagiye ku ishuri, ikindi nka nyine buzima bukomeye. Ikindi abana bantwara wenda nimba barwa harimo umwe warwaye urumva barasimburanaga bari nka batatu gukora urwo rugendo byari bikaze. Nimba harimo abana barwaye singeyo. Ariko muri urwo rugendo rwose rw'ishuri nkaba nari mfite impano yo kuririmba. Aho njyayo bigoye ariko mfite n'impano yo kuririmba. Umunsi umwe nza kuririmba muri Final Art, urabona hari ukuntu abandi bana baboha uduseke mu gushaka amanota bakaboha uduseke ukajya mbwira mwarimu njyewe ntago nshoboye kuboha utwo duseke, amaboko yanjye ntago akora neza ariko ndaririmba. Icyo gihe nararimbye umwarimu ahita ambwira ati Steve aza kundeba nyuma. Wakoze mu nganzo umwarimu aza kundeba nyuma y'Imana yaravugaga ngo mukunzi wanjye unyitaho utekereza uwansize uko wansize mu icumbi uwasize ufuze kukiye kunegurira ukusaba mu munezero mwinshi. Icyo gihe mwarimu aza kundeba nyuma arambwira ati usibye no kuba waririmbye tukaguha amanota ubihaye umwanya ukabiha time yawe wazavamo umuhanzi. Icyo gihe numva mpaye igitekerezo cyiza ntangira kwandika indirimbo kubera ko icyo kigo twigagaho ni icya Gaturika. Gaturika rero ifite ukuntu itegura uturushanwa mu mashuri yaho, noneho ntangira kwandika indirimbo zanjye mvuga nti igihe kimwe hazaba amarushanwa hano nzagerageza. Ndagerageza ndanatsinda. Icyo gihe nazamutse nsinda ku rwego rw'ishuri, nsinda ku rwego rw'ishuri ndazamuka nsinda ku rwego rwa paruwasi ngera kuri diyoseze. Ndavuga ati bino bintu bingejeje kuri diyoseze mu kuririmba. Ese mbihaye umwanya ntabwo byajya nzangeza kure. Mbiganirizaho umukuru wanjye utuye Nyamata ari naho naje nturuka. Ambwira ati rero nzagerageza uko nshoboye, ngiye gukora saving gake gake uzakora indirimbo ya mbere. Aramfasha ati wowe ugenda wandika indirimbo nzagufasha sohora indirimbo ya mbere. Ndagenda ndayandika nyine mbishyiraho umutima ndayandika indirimbo irarangira. Agarutse mu rugo kudusura aravuga ati ya ndirimbo narayirangije, ngiye kugenda nkurebere producer tuvugane. Araza arashakisha. Icyo gihe nanjye ndamubwira nti nanjye ariko nzagerageza kubera ko ndi umuntu utajya wirimita, mba numva nyine nimba ari umusitari runaka wari wese ndamwandikira abyange yabyanze. Icyo gihe nza gucokoza kuri Facebook mbona umuntu wiyitiriraga Elementi. Icyo gihe Elementi yari arimo gusohora amahiti ariko asohoye za Hands Up, za asohora umurego wa Kenisoro, asohorera ba Juno karabaye ngiye gukora indirimbo noneho ndamwandikira. Elementi mwigwiriyeho agikora saa moya igisohoka gutya muri Covid warayumva kuvuga ati akira biti warayumva kuvuga ati mana we tugiye Elementi yakuraga amabiti arenze amaze kurekura ikinyafu ariko katapira se Elementi. Ntambuga ni niwe ni rwose ndayikoze karaba. Noneho mbona njya kuri Facebook mbona umuntu witira Elementi ndamubwira ntimfite ubumuga
ubumuga wamfasha ukangabanyiriza nkazakora nawe nawe watsi byo ubuntu uravuga uti make basi ungabanyiriza nti ndakora cyane arakubwira ati mfite make nti ndakora cyane ndagerageza ati ati trekanze ndebe ati nimbona time ambwire icyo gihe arambwira ati mu kwa mbere uzaze none icyo gihe icyo gihe mbwira mukuru wanjye ndamuhamagara nturabizi nyohereza itike ati elementi ubundi numva agace 1500 banciye iry'itanu uti ka kantu ndakazanye ka kuipaki kumanda z'13 rimwe ryaguraga ijana nkunguka mu turuwasa yanjye buri munsi none nkagura ihene nkagura udukoko nyine nkiyeranje urumva turuwasa yafate mu kwezi amezi abiri urumva se ihene kera zari zihendutse 12 wiguriraga ihene yawe abantu bakuremo bw'isomo ryo gusevinga 12 wiguriraga kwizigama wacuruzaga amandazi irindazi rikunguka turuwasa buri munsi wacuruzaga nk'amandazi angahe buri munsi nicuruzaga nk'ipaki wenda ipaki 12 13 icyo gihe byarungukaga intege none 13 numva ari nk'amakarita angahe yacuruzaga ashaka ko turuwasa inyuma umva ngo wungukaga angahe ku munsi wungukaga 300 ku munsi ariko ubwo umandazi 13 umandazi 13 yose yiriwe 24 hours ategereje nyuma ya turuwasa icyo gihe nabaga nize nk'ikigoroba nabaga nize nk'igitondo nkayacuruza ikigoroba naba nize ikigoroba nkayacuruza igitondo noneho angahe yawe 300 ku munsi 300 ku munsi urumva mu kwezi nabaga mfite 900 byane noneho wabigira amezi abiri urumva nabaga nkuriyemo agahene nibwo waguraga ihene ukagura ihene nari mfite uduhene dutatu ndatugurisha nti elementi yanyemereye ntuzi ko azagukorera indi ku 150 mbwira mukuru wanjye nti ahandi mukomeho kubera ko njyewe ntabwo njya nemera inkunga nta kintu cyanjye nashyizemo banumva nyine atari njye banumva ati munkomereho ntimunkomereho bati nta kibazo ngwino ndaza njyayo noneho bahamagara umunsi wo kujyayo ndamuhamagara ati sinzi ahantu elementi akomoka icyo gihe yambwiye ko arimo ku kibuye ati nagiye ku kibuye gusangira n'ababyeyi noheli ati na bonane nzaza nyuma ya bonane ariko ntabwo amafaranga nari nayamuhaye uya nijwi neza neza yari yarakoze kopi waramuhamagara nk'inkumwe nese ko ino nimero itaguhubaruyeho ngo yangwe nimero nkoresha ngo kuri za WhatsApp ngo ntabwo nkunda kuzigira uya yari atuje cyane nka elementi neza atuje noneho nkavuga uno muntu ko atansabye amafaranga ko atageze kutiyaninisha nimba yarabikoze bikino atazi ko naza noneho ngira agahinda tuza kuvumbura ko nyine twese tugira impungenge bashaka nimero za elementi nyirizina barazihiga noneho elementi aratubwira ati uzaba uwo muntu rwose nta n'inimero yanjye nigeze mbona umwanya wo kujya kuri Facebook uwo mwanya nta n'ubwo nawe ubona pe narayatanga noneho ngira agahinda mukuru wanjye arambwira ati rero tuza ngiye kugushakira studio nziza ihene zawe wazigurishije ushimire mukuru wawe tumushimire imana muhumugisha ngiye gushaka yitwa nde yitwa Peter nawe yitwa Peter Peter ariko bamera sha none uri gufashwa na Peter interview ya mbere oya ntabwo ari iya mbere ariko
Ni ya mbere kuri The Choice. Ni ya mbere kuri The Choice. Ni ya mbere kuri YouTube nini? Ni ya mbere kuri YouTube. Kuri YouTube nini cyane. Pita bunishinye kumubona. Aga foto mukana ndagafata. Turaza kugafata. Aha. Hanyuma arambwira ati humura ngiye kugerageza uko nshoboye kose ashakisha numero za Riderman. Nkorerayo mu bisumizi. Reka indi ni mbambe. Navuga nti ubwo element byanze. Every kick no ikoze. Every kick nawe no musas. Nawe arabizi kabisa. Musaza heavy kick. Producer ni heavy kick. Wow. It's a big step. Mana we ntushimi. Yagukoreye yitwa ngo iki? Yitwa igitabo. Igitabo. Yagitabo rizaruta. Oh ya ntago mbiza yo bamwishyuye. Gusa natanze njye nane yatanze ibindi yabidirinzeho na mukuru wanjye. Ibindi mukuru wabikurikira. Iyo niyo ya mbere igitabo. Iya kabiri. Ya kabiri ni indirimbo nakoze yitwa Agatonyanga. Wayikoze wenyine? Nayikoze njyenyine. Ubu maze kugira indirimbo zingahe? Ubu mfite enye. Enye? Enye. Oya. Eshatu. Oya. Zose ziriho ureme neza. Hariho iyitwa Shimwa Mana. Iya mbere iriho niyo igitabo. Hakaza iyitwa Agatonyanga, akaza Shima Mana, akaza na Nsanga. Nsanga. Okay. Nta muntu use murakorana indirimbo? Ntawe. Zose ni zawe gusa? Zose ni zanjye gusa. Gusa wenda bizaza, namwe twahuye n'abandi bizagenda muhura. Aha niho bibera. Nuwe muhanzi ukunda se wo mu Rwanda ukunda kumva indirimbo ze? Nkunda mwese ndabakunderege. Mwese abahanzi murarenze. Nje ndi umudiji. Aha, byose urabikora amakuru ko nyafite. Tubwire muri aba babikora nk'akazi kabisa nk'umwuga wabo wa buri munsi. Ukunda kumva indirimbo zo warafashe no mu mutwe? Nkunda cyane Andi Bumuntu. Nkunda ukuntu Andi Bumuntu nyine ndamukunda. Ikindi nkunda Melody, nkakunda The Ben na Meddy. Ari aba bagabo nini. Niyo ndirimbo ya Andi Bumuntu ukunda cyane? Andi? Kari nyinshi. Kandi ndirimbo kuyo yakoranye na korari yitwa Mama Shenge. Nurirukanga guhora kandi nk'ukundi hogoza nzakujyana ku kagezi kamwe gasuma kakumboreze shenge we mwiza wanjye ng'inyenyeri z'ijoro zarashe zose urwunge ndazigutuye shenge we izirwe mukundwa. Wamwumvishe Steve? Hari n'akandi nkunda kikavuga ngo wateye imbuto, imbuto y'urukundo mu mutima wanjye ndarwumva rugenda rukura buri munsi udawe. Afite ijwi ryiza riri deep cyane kabisa. Andi Bumuntu ni umuntu wa danje kweri. Ako nabonye uri no muri filime, nakubonye uri kumwe na Naru yo muri movie. Ndi no muri filime byagenze gute? Nanjye nibyo nshaka kumenya. Naru nahuye gute? Ese kifatira nawe byagenze gute? Mbwire, reka Naru yabitubwire. Reka Naru yo hitu twari twaje kuri seti mu gitondo mageze sanga umuvandimwe yahateye intebe toro karekare ndamureba. Noneho yari azi ko turi bumwakire twigize nyine pole pole, abona njye mwakiriye muri vibe zanjye. Yamagambo nyine atavuga kuri kamera, ndakubita noneho ahita asara ati
ati n'urundo nagukunda nagura nzi kumeze gutyo mana tuzukura umuntu mwiza atabandi ari baninye nyine bambwi bamfata mememe tabwira ngo kamune babo mwana gakeze fata ibyana hari atukere cyo gukina filime ahita atinyuka afata gutya kumukobwa mukora wo gutya yitwa kamatari cyica kimwe kini Sandra kiramusheka ingiramo gatoyo bora umusaza aragurutse mo gatoyo bora nibi igare tagiye kubyira Sandra yaratumye umuhungu wabanda simbuka igare we yaragiye bora yari guhita ajya twize na byose ulala no niko stira musi Sandra yarasheke inze wenda gusimbuka igare ari muri ntuza harimo abana beza koko muri ganze n'abahungu beza ari muri ganze ari muri ganze harimo batuma ibya future byibagirwa oya oya ariko ni beza uko twatuzashaka kuryama bamatara barinje nira barinje nitakibayo ntago ndiyo kama tarise nizo size za Steve cyane biragaragara kuri nje nyine nkunda ubijyanye n'uwo nakunda se n'udushaka kumva ubundi njewe rero ngira utuntu tw'amahame ngenderaho fiziko ndayireba kwireba ko nk'umuntu ariko nemera ko umuntu oya tuvuga mu byubwenge cyangwa kuri fiziko umuntu wanyawe n'uri imbere ibyo natwe turabizi Smoro ni nyashi ni big ni koko. Ero biratangaje ibijyanye n'ibyo. Kubera ko impamvu nirinda kubikomozaho. Hari igihe ubona umukobwa ukabona ni mwiza pe. Ko gatumbega umwana wenda ni inzobe. Mukanya wabona imibiri yombi. Ukabona ni mwiza pe. Umutima ukabura amahitamo. Ndavuga imiterere. Tutitaye ko ari umukara cyangwa ubururu aringaniyemo hasi niyateye neza ari byiza yaranyoye amata nkarine sano cyangwa nkani tapene yose sinyemenyerewe ariko umukobwa mwiza ubona ashaka kubera umugore muzima meze neza ego nago niyo mpamvu nyine ntita cyane kuko ugaragara inyuma kuko ni ibintu bishira none ushobora kuba uri inzobe mu kanyo cyaje kikakumena yego birashira ariko wabye enjoyinze bro nkunda umukobwa mwiza mwiza nyine ku buryo umuntu abona ari mwiza wowe nabonye we nataye ashaka uyu ntata reka tubyorere by'amataye abanze yimenyere na future rero turimo turagana ku musozi w'ikiganiro twagiranaga turakwintroducinga hano kuri The Choice tuzagenda dukorana n'ibindi biganiro Imana nibishaka yego ariko nabasaba akantu gato nabaririmbira ho ku ndirimbo yanjye ni indirimbo nshyashya y'Imana ivuga n'ubuzima bwanjye bwa buzima bwanjye bwose naciyemo umuntu kuva kera uvuka wifuza nayise shimwa mana ako mbere y'uko iyo ndirimbo yitubwira hari ibintu bibaho urumva iyo ngiyo no mu cyaro za karangazi ni ikina ahantu hose mu gihugu kera bajyaga imyumvire yo kubona umwana ufite ubumuga bakavuga bati bati kwa runaka batunze iki bati bati kirari igicibwa bakahatinya baturiya n'umuvumo kuri famiye ntabwo ibyo bintu byigeze bikubaho icyo kintu nkivuzeho ikintu cyatumye ntangira n'ibi bintu by'imyidagaduro nacyo kirimo kugera ko ku ishuri nubwo nageragayo ngo umwana yigeze kumbwira ijambo rirambabaza rinatuma njya muri izi social media no kumenyekana arambajije ataka abandi bana mungana abandi bana bameze nkawe bakorera amafaranga mu isoko wowe uriga ngo uzakora iki ko nubundi akazi kawe kadasaba kwiga numva birankomerekeje yari umwana muto urumva neza ndi mukuru numva birankomerekeje ariko numva nawe siwe ahubwo nababona mpita mvuga nti gute nazagerageje uko nshoboye byibuze nkamenyekana byibuze undi mwana uri mu kagari akazabona umuntu umubwira uti nabonye umuntu uri mu kagari ukina filimi nabonye umuntu uri mu kagari uririmba bakabona ko abantu bo mu kagari nabo ari abantu nk'abandi bashoboye byibuze agatinyuka
imikino y'abantu bari mu tugari irahari irahari ariko mu cyaro ntago nta rori modo ubuhari nta muntu bareberaho none nanabisaba abandi bafite umuga nimba uri umudokter za hano urebe umuntu nka uzu utinyu kubivuge wa mwana wiguri hasi agire avuga ko bamubwira ko ntacyo azimarira atinyuka abone ko hari undi muntu abigeze ababyeyi bajyana abana babo ku ishuri kubera ko babonye undi muntu wize wabigezeho nimba ikintu waba ukora cyose gerageza ugaragaze niyo mpamvu naje hano ndagira ngo ntinyure abafite ubumuga nimba ufite impano yo gukina wakina filime nimba ufite impano yo kuririmba waririmba nanone nsaba abantu baca intege umuntu akagusunikira mu kagare arimo gusunika ngo ariko se nk'ubu mujyanye urumva yakubwiye gutyo ucika intege abantu twige kumotiva abafite ubumuga nk'uko leta nziza idushyigikira tunabashyigikira bavuga amagambo atabakomeretsa bavuga amagambo atabakomeretsa kuko namwe simwe kuko wenda njyewe narabyakiriye ariko hari undi muntu babibwira ntabashe kubya urugeze kubaza ngo uzarongora cyangwa uzashaka ibyo bintu baramimbasa abatante barakwandikira bakakubaza ati ariko uzarongora ati ndi muzima amubwira ati ndi muzima ndimo ndasenga ngo mba umugore wamushobora nariyo najya yurira ubu ngwaye umugore nkaguha inka nkazikwa nakubwiye ngo abanzi barambarirwa najya yurira ariko nshe gushaka wazanye umushyike we nkakwereka uko inyanza bogeze kuba ufite ubumuga uwo yandi muzima kuba ufite ariko arimo aranerisoni bantu muri cyane ubu tuvuze ngo iki si mama cyo hano nta kibazo kandi ni muzima haleluya ladies wake up wari ugiye kuturirimbira ku ndirimbo yawe iravuga ngo imirimo yawe mana nta gitambo ikibaho na kimwe nabona natamba oya kiruta uyu mutima umenetse mana shimwa mana kubw'imirimo yawe shimwa mana warakoze imigambi yawe yose ni myiza kuri twe shimwa mana warakoze imirimo yawe mana narayibonye igihe navukaga abaganga bemeje ko ibyanjye byarangiye ariko wowe wari utarashyiraho iherezo ku buzima bwanjye mana shimwa mana warakoze wowe ubabaye uri mu bikomeye komera ibyo bikomere byawufite ubyereke muganga umwami yesu arakomora aragukiza aragukiza yesu ibyo bikomere bikuviremo gukomera murakoze cyane abantu rero bagende bayishake iyo ndirimbo kimwe n'izindi zawe bazikurikire youtube channel yawe yitwa YouTube channel yanjye yitwa Steven urandikamo shimwa mana by Steven ugahita umbona ukandikamo igitabo by Steven ukambona ukandikamo agatonyanga by Steven ukambona ukandikamo nsanga by Steven ukambona wenda muraza kumfasha muze gushyiraho na link yaze kugucipininjira kabisa imwe muri zo ndumva mwashyiraho umwe muri zo muzareba muri zo iyo mwashyiraho ikindi nifuza kubwira abantu
nyine muha agaciro bafite ubumuga mu bakunde ikindi mu muryango ndashimira umuryango wanjye ndashimira mama yambaye hafi iyo myaka yose ndashimira abavandimwe banjye bose ushimira ya mugabo wakuzanye ramugaba kuzanye mu kagari ninde uriya ninde iki cyane ni inshuti y'umuryango kuzanye mu modoka kuva mu Bugesera ubu kugira ngo ugende baraguterura sibyo baranterura ntabwo ushobora kwigendesha habe na gato oya habe na gato eh nyine ni n'ubumuga buri serie man ndakubwira ko no kwicara bije vuba byose n'ubumuga kabisa rero ndagira ufate gute mikoro so Philippe tukimwandikira ariko yanyandikiye inbox mukanya we nago waruwa twatwicaye hariya turi kuganira ibyacu fata gute bitarambira ati uyu muhungu tumusupporting yego arifuza gushyira impano yawe nange ngashyira iyanjye yego so yele Philippe taragusupportinze bitanga kandi atanze wakoze imana y'umugisha Mane ko umugisha nawe nariyo tusange. Oh murakoze cyane. Hanyuma nange nasigaze ho dukeye. Supporting gutya n'abandi bakomeze gusupporting gukora iririmbo zawe mu buryo bwiza. Turacyafite Juda niwe ugufasha abafite impyiko nawe aracyafite ukana warabibonye. Yo narabibonye abantu bakora uko bashoboye bafasha uwa musore. Kuva kera naramubonaga kuri televiziyo afasha benshi nawe mu mfasha. Oh imani bwa nyanze. Naje nihirumbisha na nanje. Imani bakuru. Naje sigati 10 janjana mu rugo. So dusabe n'abantu bari yo ngiyo please. Ushaka ugufasha uyu muhungu imani bakuru. Turabasabye. Turabasabye kandi gufatanya kuri cyana kibazo. Aya bwandu bakamenya. Eh. Acho bitwaye aya na yawe kandi ugiye mudamagara n'abandi bari yo Philippe tuzo kumushyira numero ye. Mu supporting na bakeneye gutera imbere akeneye kubona umuntu umuba hafi akamufasha usibye n'umuziki ubuzima buragoye urabona ko kugira ngo ave na mu kagare biraza gusaba kumuterura ikintu cyose bisaba umuntu umuba hafi mu mushyigikire utekereze kuko Imana yarakuremye wowe aho wicaye ukabugenda neza nta kibazo na kimwe ufite yego ukabubona hari umuntu umeze gutya wagakwiye kubikora ku mutima cyaba igiceri cy'icumi cyaba makumyabiri cyaba ijana ukamwoherereza watubwira nimero yawe nimero yanjye ni 07 8 39 39 043 08 39 043 ibaruye kuri Kabarisa Steven bwo nabadafite inkunga y'amafaranga mwamuha ibitekerezo ubufasha usengere abaproducers wamwe invitinga muri studio akamukorera indirimbo abafite uburyo bakora videos abashaka imbarandika mfite indirimbo 300 zanditse ni ibintu byinshi cyane 300 oya nagariza fire Michael Jackson Oya nagarizo Yungurishi yitwa PDD Agurishi yitwa baby oil Yuza yahita yigura Nuza Oya Nuza umuntu wayigura ubutahasubiye sitade yayijyana zirahari nyinshi indirimbo kandi tunakomeje no kwandika inspiration yo kuzaho irahari n'ubu ndabantu nandike yabonetse ndabashimiye cyane kandi umutima imana ikomeze ndashimira nariyo ndashimiye ko yemeye gufata uno mwanya ni umuntu w'umustari ukomeye cyane yemeye gufata uno mwanya ni namwandikiye nzi ko ari ibitangaza atabyemera ngiye kubona umuntu aransubije ndamushimira ko yicisha bugufi nariyo ni umusore uri hambo kabisa imana ikomeze imwagure kandi imana izagufasha utere imbere wafashije abantu benshi muri iki gihugu wakoze byiza besides talent yawe ibyo uri gukorera Jordan ibyo uri gukorera uyu muvandimwe Steven n'abandi benshi cyane
kugira umutima ugahaguruka uti let's do this for this person, let's do this for the industry. Ni ikintu cyiza cyane. Rero nawe Philipita Imana iguhe umugisha, Imana ikomeze ikwagure. Ni ukuri ni umugisha. Uramufana niwe ugukoresheje, ni umuhanzi, ni umudije, ni umunyamakuru, hari byinshi ndacyafite byinshi byo kumwigira. Uyu umenyane nanjye kaba kabaye, ntabwo njya nkureka. Ubwo uba winjiye mu bavandimwe kaba kabaye, ubu nta hantu ufite wo kunshengera. Naho najya ubu nagufite, ubu nyine zandi nagusiga, nzagusigira the choice za ndirimbo zose ni ukumfasha. Ngayo mataka ryose katestinga, ngayo mu Mutara ndabizi ko wigize kongwe. Uyu mutozo n'uwa papa cyangwe n'igikombe na nicyo ndi buhombe muri ibi bintu ndubukombe. Urabizi nkomba igikombe kandi na nicyo ndubuhombe muri ibi bintu ndubukombe. Arya aravuga ngo nza gukubita pampara pampira pila namukabura pampira pila pampara uzataza uzayimukubita gacyo utazamubabaza nyabune utazamuhita. Niwe uvuze ntabwo ari njye. Reka tubashimire rero na Rio ndetse na Steven ku mwanya mwahaye abakunzi ba The Choice Live. Twifuze ko abantu bagenda bagakora subscribe kuri channel yawe Dario, bakomeze nawe bagushyigikira. Uri mu mafilime menshi, uri mu bikorwa byinshi, ugiye gutangira gukora izawe. Aho ni sawa cyane, zanjye byamfasha cyane. Aba bose bajyamo n'abandi bakinisha, ishaka ufite abakinnyi benshi cyane bashaka kuzijyamo. Hari abana bagraduatinze ejo bundi kwa Bahavu, tubashimire cyane. Abana barahari yatangije Bahavu, tumushimire nawe. So Imana igufashe ikujya imbere, ndumva ari ibyo. Rero nkomeza mumufashirize Jordan please, ari 15 bazamubaga cyangwa Imana ikora igitangaza cyayo, ariko aracyakeneye amafaranga 20 ntaho ziragera. Please keep supporting. Harya abashaka gufasha Jordan bahamagara iyi nimero cyangwa bashaka kuyihe nimero? Nimero ya Jordan. Wayitubwire nta kibazo nayo. Reka dukomeze byose, ni umurimo w'Imana. Amina. Tugomba kuwukora tutitangiye itama. Amina. Nanabibutsa ko abantu bashaka gutumiza imodoka, kugura no kugurisha, haba ari no mu mahanga hose, bashobora guhamagara GoBest. Ni kampani igurisha amamodoka, iyagura, iyatumiza hanze. Abantu bafite ibintu baguze cyangwa bashaka kugura hanze, shipping, amakargo, transport rwose mpuzamahanga, GoBest niyo mbarangiye. Nimero yabo ni 0788539928. Ubundi ibintu bya shipping, cargo, air ticketing, abantu bashaka kugura amatike y'indege, ushaka kugura imodoka, GoBest ndayibarangiye cyane. Bakorera hano Rwandex kuri La Prestige, ni inzu y'umweru nini iri hafi ya Feruje za Rwandex na station hano ziri. GoBest niyo nabarangira. Nanjye ubu ngubu ngiye kugura akamodoka, ndaburaho make. GoBest barambwiye bati nawe watunga imodoka uve kugenda ku kamoto. Ndashaka imodoka kabisa uyu mwaka. Uve kugenda ku kamoto Philipita, dore umaze igihe kinini muri uru ruganda warihirinze. GoBest ngwino tugufashe utange make, ayandi uzajya uyaduha gake gake, nawe utunga akamodoka. Tubwire rero hagati aho ubwo ngubwo dufashe na Jordan. Uyu ngwino nomero yayo ibasomeye, mumushyiraho akantu, mushyiraho akantu abeho nta kazi ufite, sibyo? Hari abantu batuye hanze n'ugira ikibazo bafite amafaranga barakumeneraho, kandi uzatubwire. Hari abantu bari hanze hariya, inshuti za Philipita, inshuti za Nario, bakumenera agafaranga usetinga akabotiki ujya ukicaraho kari. Tuzabikuza turi kumwe, nzabatumira. So reka tubasomere nomero ya Jordan, aracyakeneye gukomeza gukorerwa ubuvugizi nanone. Tari 15 turebe uko bigenda. Nomero ya Jordan mukubu 0788 2025
25 64 18 Jordan Mukubu kuri nomero ye mashyira hakantu umufashe umufashe nagara yo kurya nayo kugarura ubuzima. Yeah, bring back life to Jordan. He has been a great pioneer muri industry afashije ibintu byinshi byagiye bigenda neza. Yeah, so support him. Very. The Choice Live na kagaruka mani komeze barinde nje nitwa Phil Peter. Stay tuned. One love. The Choice Live.